Mwiriwe neza, amahoro y'Imana abane namwe. Twese nk'Abanyarwanda, isi muri rusange, turishimira uyu munsi mwiza aho u Rwanda n'amahanga yose twifatanyije nayo mu kwita izina abana b'ingagi ku nshuro ya 20. Iri ni ijambo ryiza, ijambo rikomeye twifuje kugeza ku Banyarwanda bose ndetse n'isi muri rusange. Kubungabunga ingagi n'izindi nyamaswa bikwiriye kuba mu maraso yacu. Si ngombwa ngo ube hamwe nazo cyangwa se uri kumwe nazo. Ni ijambo ryo gushimira no gushishikariza urubyiruko, amahanga yose, Abanyarwanda kwita ku ngagi. In our blood, the spirit of kwita izina bikwiye kutuba mu maraso. Banyarwanda, nshuti zacu ziturutse impande zose z'isi, uyu munsi w'amateka, uyu munsi w'ishusho yo kwita izina atari umuhango gusa, ahubwo ari umurage wacu mu maraso, umurage wacu mu mutima. Twashimye byimazeyo ubuyobozi bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda, aribwo soko y'ibyiza byo tubona uyu munsi. Dushimiye Madamu Jeannette Kagame wifatanyije natwe n'Abanyarwanda bose ndetse muri rusange muri uyu muhango, ndetse n'abandi bayobozi bose baje gushyigikira uyu muhango. Dushimye kandi abatuye Pariki y'Igihugu y'Ibirunga mwabaye igicumbi cy'uyu murage. Dushimiye abayobozi ba RDB n'izindi nzego za leta mwahinduye ubukerarugendo isoko y'iterambere ry'igihugu cyacu. Dushimiye abagabo n'abagore, inshuti zacu, abayobozi ba pariki n'abagayidi mubikora mutizigama, mukaba indangamirwa z'igihugu cyacu. Turashimira kandi byimazeyo abavandimwe bacu ku isi yose aho bari hose, abitabira uyu muhango n'abatera inkunga uyu muhango mu buryo bwose bushoboka. Abari muri Amerika, abari mu Burayi, abari muri Aziya, abari muri Afurika n'ahandi hose mu mpande z'isi, cyane cyane abari mu Rwanda hose, by'umwihariko mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Musanze no ku yindi migabane, bagaragaza ko kubungabunga ubuzima bw'ingagi bidakeneye gusa kuba uri hafi yazo, ahubwo biba mu maraso, biba mu mutima wanyu, kandi bikwiye kuba mu mutima w'Abanyarwanda bose, mu mutima w'isi yose muri rusange. Uru ni uruhare mpuzamahanga igihe buri wese yumva ko afite aho ahuriye n'ingagi ndetse n'izindi nyamaswa, isi yose ihinduka urugo rwo kubungabunga ubuzima bw'inyamaswa zose. Murakoze kuba mwumvise ko kwita izina atari u Rwanda gusa, ahubwo ari impano ku isi hose. Ariko uyu munsi ntiduhari gusa nk'Abanyarwanda, turi hano nk'abatuye isi yose, twibutse ko kubungabunga ubuzima bw'ingagi bidashingiye gusa kuba turi hafi yazo, ahubwo biba mu maraso yacu, biba mu mitima yacu. Iri ni isano, connection iduhuza twese, buri wese yumva uruhare rwe mu kubungabunga nk'uko tugomba kubungabunga izindi nyamaswa zose z'isi yose, kugira ngo isi ibe iy'abantu bose n'inyamaswa zose. Uyu munsi ni igihamya cyo kwita izina ari ubuzima, ari umurage, ari icyerekezo. Twese dufatanye tugire uyu murage in our blood, mu maraso yacu, mu maraso yacu. Muri make, twe nka Urgent Update News twishimiye kugeza ku Banyarwanda bose, amahanga yose, abantu bose baturiye isi yose, tubakangurira ko kubungabunga ingagi bitari ngombwa yuko uba ukora muri pariki cyangwa se uyegereye cyangwa se uba mu ishyamba, ahubwo aho abantu baba bari hose, mu ngo zabo, mu mashuri, mu kazi n'indi mirimo yose abantu bakora, bakwiye kuba babifite mu maraso yabo, bakwiye kuba babigendana. Igihe cyose tuzumva ko kubungabunga ingagi biri mu maraso yacu, igihe cyose tuzabyumva nk'amahame tugomba kugenderaho, icyo gihe cyose bizaba biri mu mitima yacu, Bizikora maze bigere ku ngagi aho iri hose ku isi hose, aho iri hose muri pariki hose, maze n'abayirinda ubwabo bizaborohera, ndetse bizatuma umutekano w'ingagi ubasha kugerwaho. Bizatuma kandi ababungabunga ingagi aho bari hose bumva bakomeye kandi bashyigikiwe n'abo batari kumwe muri uwo murimo. Ni ukuvuga ngo iyo abari kubungabunga ingagi n'ubundi bafite abandi bantu bari ku ruhande, ndavuga abatari muri ako kazi, badashyigikiye umwuga bakora, bisanga n'ubundi barimo guhangana na ba rushimusi n'abashobora kwangiriza ubuzima bw'ingagi. Ariko isi yose muri rusange, abatuye isi yose bafite umwanzuro umwe, bafite inama imwe, bafite ibitekerezo bimwe, ibyo ngibyo biraza bigatera imbaraga kuri ba bantu bose babungabunga ingagi, ba bantu bose twita aba guide n'abandi bose baturiye ibirunga n'ahandi hose ku isi haturiye ingagi, twisanga twese turi mu murongo umwe, bityo ubuzima bw'ingagi bukabasha kubungabungwa neza n'izindi nyamaswa. Twese nk'Abanyarwanda, isi muri rusange, reka tubungabunge ingagi aho turi hose, aho turi hose zitube ku mutima, aho turi hose ibidukikije byose, atari ingagi gusa, ahubwo inyamaswa zose zo mu isi tuzibungabunge, tuziteho, tuzihe ubuzima, kuko rwose turabishoboye kandi biri mu mahame yacu, nk'uko n'Imana ibidusaba kugenga inyamaswa zose n'ibimera byose biri mu isi. Dushimire ubuyobozi bw'igihugu cyacu cy'u Rwanda uko bukora uko ariko kose kugira ngo burusheho gushyira imbaraga mu bukerarugendo no kurengera ibidukikije. Twese nk'urubyiruko, twese abato n'abakuru, amahanga yose, ndahamagarira amahanga yose, abato, abakuru n'abazavuka, gukomeza kwita ku bidukikije kugira ngo urusobe rw'ibinyabuzima rubashe kugira ubuzima bwiza kandi rubungabungwe mu mucyo ndetse no mu cyizere. Ibi bizatuma isi irushaho kuba nziza, ibimera bibashe kuba hari byiza, ndetse rwose tuzagira ikirere cyiza, maze ubuzima bw'abantu bubashe kugenda neza. Iterambere rizihuta, amadovize aziyongera, ku mpande zose hazabaho ibyishimo, amahoro ndetse n'umunezero. Nifuje isi yose kugira ibihe byiza, n'u Rwanda n'Abanyarwanda bakomeza kugira ibihe byiza. Abari muri uwo mwuga muwukore neza, muwukorane umwete, kandi aho turi hose nk'Abanyarwanda, isi yose turabashyigikiye. Mukomeze kugira ibihe byiza. Iryo ni ijambo Urgent Update News yabateguriye uyu munsi. Dukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, mukomeze kugira ibihe byiza. Kora subscribe kugira ngo amakuru yacu, ibyegeranyo bijye bikugeraho 5 kuri 5. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel, kora subscribe tubane umunsi ku munsi. Murakoze.